Ibihe byiza nshuti zacu mukomeze kudukurikira muri hirya no hino ku isi, abari mu migabane itandukanye igize isi, abari muri Amerika, abari muri Afurika, n'abakomeje kugenda badukurikira batwereka ko badukunda, bakadushyiraho komantere bakavuga ati Ibyiringiro TV. Bahaye ikaze mwebwe mwese ku Byiringiro TV, ndababwira nti rwose ndabakunda cyane mwebwe mwese muri hirya no hino mukomeje kugenda mudukurikira, babwira ngo ikaze cyane. No musi mbaza ni inkuru iri ku boostinga, inkuru ikunzwe cyane, inkuru benshi cyane bavuze bati se ibyo ni ibiki, byagenze bite? Umuhanzi Medi waririmbye indirimbo Ntacyo Nzaba, indirimbo Ngirira Ubuntu, indirimbo Holy Spirit, indirimbo za gospel yatawe muri yombi. Ese inkuru ihagaze ite? Niyo ngiye kubambagezaho, ariko mbabwibutse ko nkomeza kugenda mbaha ikaze cyane ku Byiringiro TV, aho muri hirya no hino ku isi mukomeje kudukurikira. Ariko kandi nawe utarakanda subscribe, nakubwira nti kanda subscribe, uzajya ukomeza ubona amakuru atandukanye, ndetse ubona n'inkuru tugenda tubagezaho, ubuhamya ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye. Uno munsi kandi ngarukanye inkuru y'umuhanzi yamwita Ngabo Medard, umwe muhanzi w'ikirangiriye hano mu Rwanda, ndetse umuhanzi ukunzwe, akaba umwe mu bahanzi bakunzwe, ndetse ubu akaba yarahemutse yari hano mu Rwanda, ndetse ko yarahetse kuza gutaramira Abanyarwanda, ntiyabasha gutarama igihe kinini nk'uko cyari yarabiteguye, akaba yaragarutse rero mu kunshuro ya kabiri kugira ngo aze ataramira Abanyarwanda. Uno munsi rero nkuri uri kuvugaho nta yindi nuko yafashwe, akaba ubungubu yatawe muri yombi. Utabwa muri yombi rero azira kuba yanyweye inzoga ari ibisindisha, nk'uko rero inkuru yakomeje kugenda ivugwa hirya no hino. Ubungubu akaba yatawe muri yombi, afungiye kuri sitasiyo ya Remera. Rero nk'uko amakuru agenda ku muririmbyi akomeza kugenda tugeraho, muririmbyi Medi uririmba indirimbo zisanzwe ariko ujya wumvikana mu ndirimbo zihimbaza Imana, amakuru agera ku tukunare amakuru ari kutugeraho ari kugera ku Byiringiro TV, aravuga ko Medi yatawe muri yombi ahagana ku isaha ya 8 z'ijoro atwaye imodoka yanyoye inzoga ahita afungwa. Umuvugizi rero wa polisi mu mujyi wa Kigali yabwiye igitangazamakuru cyitwa Igihe ko dukesha ino nkuru ko uyu muhanzi yaraye afunzwe kubera gutwara yanyoye ibisindisha, yafatiwe i Remera na 8 z'ijoro ubwo yaratwaye imodoka yasinze. Ngabo Medard rero muramuzi, umuhanzi ukunzwe, umuhanzi ukunze kugaragara cyane, aho yaririmbanye n'umwe mu bahanzi hano mu Rwanda bita Adrien Misigaro, baririmba indirimbo nka Ntacyo Nzaba, yaririmba indirimbo nka Holy Spirit n'izindi zitandukanye. ariko ngo amategeko nk'uko turi kugenda tubigezaho tubwababwira ko yamaze gutabwa muri yombi, amategeko ateganya ko umuntu wese ufashwe atwaye imodoka yanyoye ibisindisha afungwa iminsi 5 akanatanga izahabu y'amafaranga 150,000. Polisi rero yasabye abatwara ibinyabiziga kwirinda gutwara banyoye ibisindisha kuko bigira ingaruka kuri bo n'abandi bakoresha umuhanda. Medi rero nk'uko nakomeje kugenda bababwira, n'umwe muhanzi bakunzwe hano mu Rwanda, umwe muhanzi bakunzwe na benshi. Medi rero nk'uko mubuzi, n'umwe muhanzi baririmba indirimbo cyane, yatangiye umuziki baririmba indirimbo Ngirira Ubuntu, aza kuva muri gospel aza gutangira kuririmba indirimbo zisanzwe. Ngirira Ubuntu rero ni imwe mu ndirimbo nayo zakunzwe cyane. Umuhanzi watangiye aririmba gospel, aririmba muri Sunday school nk'uko nawe akunda kubivuga, yatangiye muri Sunday school atangira kuririmba, ubungubu akaba yibera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubu kandi nabwo akaba akomeje kuba ikirangirire hano mu Rwanda. Yaririmba indirimbo nyinshi za gospel zirimo Holy Spirit, imwe mu ndirimbo nabwo yagaragaraga nk'umuntu wanyweye cyangwa se agaragara nk'umuntu uri kufite icupa ry'inzoga ariko ugaragaza ko yihaniye. Holy Spirit rero ni mu ndirimbo nazo zakunzwe cyane hano mu Rwanda, ni indirimbo Ntacyo Nzaba yakoranye n'umuhanzi Adrien Misigaro. Nawe rero wibera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ukunze kuza mu Rwanda kuhakorera ibitaramo, ya no muhanzi rindi kubabwira, nakomeje kugenda mbagezaho namwe mu mateka ye cyangwa se mu byamuranze, yakunzwe mu ndirimbo nyinshi zitandukanye, yanaje mu Rwanda aje gukora ibikorwa bitandukanye, yari mu ndirimbo zitandukanye
abarokore benshi bakunze kwita cyangwa se mu ndirimbo zitandukanye za gospel harimo Holy Spirit. Ntacyo nzaba nakoranye na Adrien Misigaro na Ngirira Ubuntu yamenyekanyemo cyane nayo uvuga ko yahereyeho ino ndirimbo. Ubu rero n'umuhanzi Ngabo Medard ubu ngubu akaba ari mu maboko yatawe muri yombi, akaba rero ari inkuru idasanzwe ikunyira ivugwa cyane cyane ko benshi baba bazi ko atari gukunda kunywa inzoga cyangwa se kunywa inzoga. Ubu ngubu rero akaba yafashwe atwaye imodoka ariko akaba yari yanywe mu masaha ya saa munani z'ijoro. Reka mbibutse ko rero kwibuka na subscribe tuzakomeza kugenda tukugezaho amakuru atandukanye nk'uko tuba twagiye tuyagutegurira. Nyamuneka ukande subscribe.